Uyu munsi wa none twongeye kuregererwa ubuntu bwo kumva ijambo ry'Imana nk'uko duhora turyumva. Uyu munsi wa none ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana rivuga imbaraga ziba mu gusenga, kuko ni ngombwa ko umukirisitu igihe cyose cyangwa se umugenzi ujya mu ijuru igihe cyose agomba kugira amasengesho, intwaro, kuko isengesho ni intwaro irwanirira umukirisitu wese w'umugenzi ujya mu ijuru. Niyo ntwaro ya mbere twitwaza, amasengesho. Niyo mpamvu uyu munsi wa none ngira ngo tuganire ku mbaraga ziba mu gusenga. Turasoma ijambo ry'Imana riri muri Esiteri ibice 4 umurongo wa 15, ngo nuko Esiteri atuma kuri Morodekayi aramusubiza ati, genda uteranye abayuda bari i Shushani bose, mwiyirize ubusa munsabire, mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro mutagira icyo murya cyangwa icyo munywa. Nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. Uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko, kandi niba nzarimbuka nzarimbuke. Morodekayi ahera ko aragenda abigenza uko Esiteri yamutegetse. Imana yacu itugirire neza. Imbaraga ziba mu gusenga ni imbaraga zikomeye cyane, kuko amasengesho agenda asenyagura insika zose Satani aba yagiye atega imbere yacu. Amasengesho agenda afunga inzobo zose Satani aba yacukuye imbere yacu. Amasengesho asenyagura imisozi yose Satani aba yahagaritse imbere yacu. Niyo mpamvu mu gusenga harimo imbaraga, kandi mu gusenga harimo ubutware bugenda bugahirika ibyo Satani byose aba yateze imbere yawe ashaka kugira ngo biguhitane. Imana yacu itugirire neza cyane. Hano iyo usomye ijambo ry'Imana ritwereka uburyo ki abayuda Hamani yari yabagambaniye kugira ngo babashe kwicwa. Ariko noneho Esiteri amaze kubyumva, yafashe umwanya wo guhamagara Morodekayi, aramubwira ati, icyari gikwiriye ni uko wari ukwiriye kubwira abayuda bose bakagenda bagafata iminsi 3 bari gusenga, noneho nanjye n'abaja banjye tugafata iminsi 3 turi gusenga, noneho nkazagenda nkajya imbere y'umwami, kuko yashakaga kugira ngo agire icyo abwira umwami. Ariko mbere y'uko agira icyo abwira umwami, yagombaga kubanza gusenga kugira ngo ayo masengesho agenda mutegurira inzira. Imana yacu itugirire neza cyane. Amasengesho dusenga aragenda agategura inzira. Amasengesho dusenga aragenda agakuraho inzitizi zose zari ziri imbere yacu, maze tugatambuka tutabasha gutegwa. Kuko Esiteri ntabwo yabashaga kujya imbere y'umwami atari yasenga, kuko amasengesho aragenda agakuraho ibyitwa byose imitego, akagenda agakuraho icyo sose Satani aba yateze imbere yacu, kugira ngo tutabasha kugira icyo tujya kubwira umwami. Imana yacu itugirire neza cyane. Nuko Esiteri afata umwanya arasenga, n'abayuda bose bafata umwanya barasenga. Bamaze gusenga, ya masengesho yaragiye akora imirimo n'ibitangaza. Imana yacu itugirire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire wowe ufite ibibazo uyu munsi wa none, fata umwanya uboneke imbere y'Imana usenge. Fata umwanya ubwire Imana ibyawe. Fata umwanya uyereke Imana ibyawe. Ntiwibwire ngo amasengesho ngo wenda ni igihe kirenze, ni iminsi myinshi cyane, n'iyo minsi wayifata, ariko
ariko ibyo byose biterwa n'uko wumvikanye n'Imana wawe. Ariko icyangombwa ni uko ukwiriye gufata igihe cyo gusenga Imana yawe kubw'ibyifuzo runaka ufite. Imana yacu itugirire neza cyane. Nuko Morodekayi aragenda abwira abayuda bose, bariyiriza barasenga. Kujya imbere y'umwami ntago byari ibintu byoroshye. Kujya imbere y'umwami ntago kwari ugupfa kugenda gusa. Kujya imbere y'umwami kwari ukugenda witeguye ko ushobora kuhagwa. Ariko bitewe nuko bari bagiye mu mbaraga z'amasengesho, Esiteri yaragiye asanga ya masengesho yose yamaze gutegura, asanga ya masengesho yose yakuyeho icyagaragara nk'umujinya umwami ashobora kuba yagira, asanga ya masengesho yose yagiye yateguye umwami. Noneho ageze imbere y'umwami, umwami ahita aramubwira ngo ndakwishimiye, mbwira icyo ushaka, bitewe nuko hari amasengesho yaramuherekeje. Imana yacu itugirire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire mwene data, ibibazo ufite uyu munsi wa none ntiwibwire ngo hari undi wabirangiza. Ni Yesu wenyine ukwiriye kubirangiza. Ntabwo abavandimwe bawe bakurangiriza ibibazo. Abavandimwe bawe bagufasha ariko hari ibyo badashobora kugufasha. Ariko ndagira ngo nkubwire uyu munsi wa none ko umwami Yesu yiteguye kugufasha igihe cyose uciye bugufiya ukamubwira ibyawe. Igihe cyose uciye bugufiya ukamwereka ibyawe, nawe yiteguye kumanuka, yiteguye kuza kukurwanira, yiteguye kuza kukurengera, kuko ari Imana iturengera uko bwije nuko bukeye. Imana yacu itugirire neza cyane. Amasengesho harimo imbaraga, harimo imbaraga z'igitangaza. Aragenda akanyeganyeza ibisika byose Satani yubatse akabihirika. Aragenda agafunga amahane yose umwami yagombye kukugiraho. Amasengesho aragenda agafungura inzira. Amasengesho aragenda agakora imirimo n'ibitangaza aho utabasha kugera. Amasengesho aragenda akakwinjiza imbere y'umwami utabasha guhagarara imbere ye. Amasengesho aragenda akakunyuza mu butegetsi runaka utabasha kuvugana nabwo. Amasengesho aragenda akakuvugira aho utagombye kugera, ugasanga ibyo watekerezaga ko bikomeye imbere yawe ugasanga byahindutse. Ibyo watekerezaga ko bidashobora gushoboka ugasanga amasengesho yabihinduye. Niyo mpamvu dukwiriye kuba mu masengesho, dukwiriye gufata umwanya wo gusenga. Nibyo koko dukwiriye gukora indi mirimo yose, ariko birakwiriye ko buri cyumweru, birakwiriye ko buri minsi wowe ubwawe wapanze ukwiriye kuboneka imbere y'Imana usenga Imana. Imana yacu itugirire neza cyane, kuko amasengesho afite imbaraga zikomeye cyane. Amasengesho ahindura byinshi. Amasengesho aragenda agahindura ibyagaragaraga nk'amabuye akabigira ibyoroshye imbere y'Imana. Nta na kimwe kinanirana. Imana yacu itugirire neza cyane. Esiteri aragenda ageze imbere y'umwami, kubera amasengesho yari amuherekeje. Amasengesho yari yagiye ahindura bwa burakari bwose umwami yagombye kugira. Amasengesho yaragiye acira inzira Esiteri. Inzira yanyuragamo yose yari aherekejwe n'amasengesho, iburyo ndetse n'ibumoso, kubera ko abayuda bose bari bagize ubwoba yuko bashobora kwitwa, bari bagize ubwoba yuko bashobora kugirirwa nabi. Ariko none ibyo ngibyo bakimara kubyumva, baca bugufi imbere y'Imana, bugufi imbere y'Imana. Noneho barapfukama barasenga, barapfukama baringinga, babanje kwitunganya, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo amasengesho y'umunyabyaha ngo ni ikizira imbere y'Uwiteka. Niyo mpamvu babanje kwitunganya. Nawe ndagira ngo nkubwire ngo niba ugiye gufata umwanya wo gusenga, banza witunganye imbere y'Imana. Ntuzasengana n'ibyaha, kuko nusengana n'ibyaha amasengesho yawe ntaho azagera. Imana yacu itugirire neza cyane. Ukwiriye kubanza gutunganya. Baragiye baritunganya, barisuzuma, barinira, barareba bati mbese ntabyo twaba twabaracumuriye Imana. Barabanza babikuraho. Bamaze kubikuraho binjira mu masengesho barasenga, kandi Imana yarabumvishije. Imana yacu itugirire neza cyane. Ibyo bari bagiye kugirirwa nabi, uburyo bari bagiye kwicwa, byarahinduye biragenda bijya kuri Hamani wari ufite umugambi wo kubicisha, abari umanika kubera imbaraga ziba mu masengesho. Imana yacu itugirire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire nawe umunsi
munsi wa none umenye ko ibibazo ufite, ntiwibwire ngo ari urundi wabirangiza, ntiwibwire ngo wajya kuba komeye wenda bakabirangiza. Hari ibyo barangiza ariko hari n'ibyo batarangiza, ariko imbere y'Imana yacu nta kibazo na kimwe kitananirana. Imana yacu itugire neza cyane. Ibikomeye byose bigira ibyoroshye. Imana yacu itugire neza cyane. Imbere y'Imana yacu nta hantu na hamwe idashobora kuba yagukura. Imana yacu ifite imbaraga ndetse n'ubutware yo kugukura ahantu hari hose abantu baba baragusize, kubera imbaraga ziri mu masengesho. Imana yacu ifite ubutware n'ubushobozi bwo kugukuramo ibyo abantu baba baragushyizemo ibyo ari byo byose, byo kugukura aho abantu baba baragushyize aho ari hose. Abantu bashobora kukwifuriza ibintu bibi, ariko Imana iri mu ruhande rwawe, nta mubisha wacu ntawe. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Nagira ngo uyu munsi nkubwire ngo ba mu masengesho, fata amasengesho, bimbere y'Imana usenga, inginga Imana, uyibwire ibyawe, uyereke ibyawe. Imana nayo izamanukira kukurwanya, kandi Imana izamanukira kukurengera. Imana yacu itugirire neza cyane. Barasenga. Abayuda barakomeza barasenga. No mu gihe Esiteri yagendaga, abayuda bari gukomeza gusenga, bari bafite ubutware n'ubushobozi bwo gukomeza gusenga, bari bafite imbaraga, ntago bigeze bacika imbaraga. Muri ino minsi ya none abantu benshi bari gusengera icyifuzo runaka, yabona icyo cyifuzo gitinze agahita acika imbaraga, agahita avuga ati ibi ngibi ho nabisengeye, ubu ngubu noneho ndarambiwe, agahita arambika. Ariko ndagira ngo ubwire mwene data, mushiki wanjye, icyifuzo wasengeye, komeza winginga Imana kugeza igihe isengesho ryawe Imana izarisubiriza. Imana yacu itugire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo ushobora kuba warasenze, ariko wa mwami w'ubuperesi akaba yarafatiye icyifuzo cyawe mu kirere, none se akaba yarafatiye igisubizo cyawe mu kirere. None se niba yaragifatiye mu kirere, igisubizo cyawe kikaba cyaramanutse, akagenda akitambika mu kirere, icyo gisubizo cyawe kigafatwa, nawe ugacika intege zo gukomeza gusenga, icyo gisubizo kizakugeraho gute? Niyo mpamvu nkubwira ngo komerera mu masengesho, ihanganire mu masengesho, nubwo bikomeye, nubwo biruhije, ariko ndagira ngo ngukomeze nkubwira ngo amasengesho yakomereremo, nubwo uri kubona igisubizo cyawe cyaratinze, nubwo uri kubona ibyo usengera bihora bizungurukaho buri munsi, nubwo uri kubona uburwayi bwawe butajya bushira, nubwo uri kubona ubukene bwawe butajya bushira, ariko ndakugira ngo nkubwire ngo dufite Imana ikora, dufite Imana itegeka, dufite Imana ikomeza, dufite Imana ihindura. Ibyari amabuye ikabihindura urwondo, ibyari amabuye ikabihindura ibyoroshye, ibyari bikomeye ikabihindura. Iyo Mana yo wayizeye, iyo Mana yo wariringiye, iyo Mana yo wayisenze, iramanuka igahindura, iramanuka igakuraho, iramanuka igategeka, iramanuka ikaza aho abana b'abantu bifuzaga ko waba uhagaze, aho umwana w'umuntu yifuza ko yagushyira, ikahagukura, kuko ari Imana y'imbaraga, kuko ari Imana y'ubutware. Wowe icyo ukwiriye gukora ni kimwe gusa, ni uguhagarara mu masengesho, ubundi ugashikama. Imana yacu itugire neza cyane. Nicyo ngicyo umwami ari kugushakaho, nicyo ngicyo Imana iri kugushakaho. Reka gucika intege ngo kubera ko wasenze igihe kirekire, reka gucika intege bitewe nuko ikigeragezo kikubayeho igihe kirekire, reka gucika intege kubera ko ufite abakurwanya bakomeye cyane, reka gucika intege kubera ko ufite abari gushaka kugukura ku kazi bakomeye cyane, reka gucika intege kubera ko uri kubona ibiri guca imbere yawe biteye ubwoba. Nta na kimwe giteye ubwoba imbere y'Imana yacu. Imana yacu itugire neza cyane. Iyo dutekereje inkuru za Danieli, uburyo yagenda akajugunywa mu rwobo rw'intare ndetse na bagenzi be, icyo gihe bajugunywemo bazi ko bagomba guhita bapfa, ariko bari bavuze bati niyo twapfa turapfira mu Mana yacu. Imana yacu itugire neza cyane. Imana nayo yagaragaje ubutware, igaragaza ubushobozi. Nubwo intare bari bazize amajiji iminsi 3 zitarya, nibwo intare zari zimaze iminsi zitarya, ariko baramanutse bagezemo, Uwiteka basanga yagezemo kare, aragenda afunga iminwa y'intare,
aragenda afunga iminwa y'intare, intare zikajya zibareba nk'aho ari intare bagenzi babo, kuko Uwiteka yari yamaze kumanukamo. Ndagira ngo nkubwire uyu munsi wa none, ibyo uri kubona imbere yawe bimeze nk'intare, ibyo uri kubona imbere yawe biri gutontoma, Uwiteka afite imbaraga zo kubihagarika, nk'uko yahagaritse ya minwa y'intare zimwe zari zimaze iminsi zitarya, zimaze kubona Daniel ndetse n'abagenzi be ntacyo zigeze zikora, bitewe n'uko Uwiteka yari ari kumwe nawe. Nawe ndagira ngo nkubwire ngo niba uhagaze mu masengesho, Uwiteka ari kumwe nawe, Uwiteka arakurengera, Uwiteka aragutabara, Uwiteka yiteguye kukurwanirira nk'uko yarwaniriye Daniel na bagenzi be, kubera ko bari bafite kwizera, kubera ko bari bafite kwiringira. Icyo ngusaba uyu munsi wa none, gira kwiringira, gira kwizera, kugira ngo Uwiteka amanuka kurwanirire, Uwiteka amanuka kurengere. Ibyo uri kubona ntibiguca intege, ibyo uri kubona ntibikunanize, ibyo uri kubona ntibigukure mu Mana wizeye, ahubwo komeza wizere, komeza wihangane, kuko igisubizo cyawe kiri hafi. Komeza wihangane, kuko ugiye kubona ingororano. Komeza wihangane, kuko ugiye gusubizwa ibyo waruhiye. Wasenze kenshi cyane, wibajije byinshi cyane, ukabura igisubizo, ariko uyu munsi wa none ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka yiteguye kugusubiza, Uwiteka yiteguye kukuruhura, Uwiteka yiteguye kugusubiza ibyawe wambuwe, Uwiteka yiteguye kugusubiza icyubahiro cyawe wambuye, abagukuye ku mwanya wawe. Uwiteka yiteguye kukurwanira akagusubizaho, abakwambuye ibyawe Uwiteka yiteguye kujya kuburana nabo bakabigarura. Ariko we icyo ukwiriye gukora, namba ku Uwiteka kandi ugume mu masengesho, kuko Uwiteka azakurwanira muri ibyo byose. Imana yacu tugire neza cyane. Wowe mwene data wumvishije iri jambo ry'Imana, hari ikintu kimwe ukwiriye gukora. Ukwiriye kunamba mu masengesho, ukwiriye kudacika intege. Ahari wasenze iminsi myinshi cyane, ubona ibyo usengera bitari guhinduka. Ahari ufite uburwayi, ubona uburwayi budakira, wagiye kubaganga hirya no hino, ubona ibyo imiti baguha nta kikumarira. Wasenze ahari ibyumweru ndetse n'amezi, ubona bitari guhinduka. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo Uwiteka naniwe n'ubwo burwayi bwawe, ahubwo komeza wihangane usenge. Ahari uyu munsi igisubizo cyawe cyaboneka, ahari uyu munsi wabasha gutabarwa, ahari uyu munsi wabasha kurengerwa. Ihanganire mu masengesho, ihanganire mu kazi kawe, ihanganire ku Mana Imana yaguhaye. Abenshi bari kurambirwa, akarambika, akabishingukamo, akavuga ko ari nta nicyo bikimaze. Abenshi bari kurambirwa, bakavuga ko ari nta Mana iriho. Ariko ndagira ngo nguhamirize uyu munsi wa none, Imana irahari. Imwe yarwaniriye Danieli, imwe yarengeye Danieli, imwe yarengeye abayuda ubwo bari bari guhigwa, ubwo bari bari kwicwa. Uyu munsi wa none irahari kugira ngo igutabare. Uyu munsi wa none irahari kugira ngo igukize ubwo burwayi. Uyu munsi wa none irahari kugira ngo igukure muri ako gahinda watewe n'imiryango. Uyu munsi wa none irahari kugira ngo igukure muri ako gahinda watewe n'umugabo. Uyu munsi wa none irahari kugira ngo igukure muri ako gahinda watewe n'umugore. Uyu munsi wa none irahari kugira ngo igukure muri ako gahinda watewe n'abana. Wowe icyo ukwiriye gukora ni kimwe, ni uko ukwiriye guhagarara mu masengesho ukayakomereramo, maze Uwiteka akamanuka agakora imirimo n'ibitangaza bitewe n'uko uhagaze mu mwanya wawe. Imana yacu tugire neza cyane. Ndagira ngo ngusabe uyu munsi wa none ukomeze ugume mu mwanya wawe, ntihagire ikintu kigukura mu mwanya wawe, ntihagire ikintu kigukura mu mwanya Uwiteka yaguhagaritsemo. Niba yaraguhagaritse mu buririmbyi, komeza ubuhagararemo, kuko Uwiteka amanukiye kuza kugusubiza. Niba yaraguhagaritse mu buvuga butumwa, komeza ubuhagararemo. Nubwo uri guhura n'intambara, nubwo uri guhura n'ibibazo, nubwo uri guhura n'ibigeragezo, ariko ndagira ngo ngukomeze nkubwira ngo ijisho ry'Uwiteka riri kuri wowe, kandi imbabazi ze ziri kuri wowe, kandi gutabara kwe kurakumanukiye, kuje kugutabara mu gihe utazi, mu isaha utazi, mu munota utazi. Ugiye kubona gutabarwa kuvuye mu ijuru, kuko niba waranambiye imbere y'Uwiteka, ntawe uzaza ngo agushyireho ikitagombye kukubaho, kuko Uwiteka ari mu ruhande rwa Imana yacu tugire neza cyane. Jambo ry'Imana rirambwira ngo
niba Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Ndagira ngo nkubwire ngo niba waranambiye mu Uwiteka, umubisha wawe ntawe. Nubwo baza bitwaje imihoro, nubwo baza bitwaje amacumu, nubwo bagutega imitego y'ibico itandukanye, ariko kuri Uwiteka ari mu ruhande rwawe, ndagira ngo ibyo byose niyo babitega ngo ubwire ngo ntacyo bizagutwara, uzabirenga ntibigire icyo bigutwara. Bazabitega ntibigire icyo bigutwara, bazagutega bashaka kukugirira nabi. Imbabazi z'Uwiteka zize zikuzengurutse, ubwiza bw'Uwiteka bukuzeho, babureho baguhera, bitewe n'uko Uwiteka ari mu ruhande rwa Imana yacu. Tugire neza cyane. Mwene data wumvishe ijambo ry'Imana, hari icyo ukwiriye gukora uyu munsi wa none. Ukwiriye gutunganya umutima wawe, ukaboneka imbere y'Imana, kandi ukaboneka mu masengesho. Ntucibwe intege n'ibyo uri kubona, ahubwo ugakomeza ugahagarara mu mwanya wawe, kuko Uwiteka amanukiye kuza kugusubiza ndetse no kugutabara. Imana yacu itugire neza cyane. Ndagira ngo uyu munsi wa none utekereze, eske umwanya Uwiteka yaguhagaritsemo uwuhagazemo? Umwanya Uwiteka yaguhagaritsemo uwuhagazemo? Aho yaguhagaritse uracyahahagaze? Eske ntabwo yaba yaraje azanye igisubizo cyawe agasanga aho yari yagusize yaravuye? Kuko abantu benshi muri ino minsi ya none basigaye basenga, yasenga igihe runaka akumva ararambiwe, ahubwo ugasanga ibisubizo bye biraje, bigasanga yamaze kuva muri wa mwanya. Nta kuntu rero ibyo bisubizo bishobora kukugeraho, kuko aho byaje, aho icyifuzo cyawe cyazamutse uhagaze, cyasanze igisubizo cyaraje gisanga warahavuye. Ukwiriye kugomeza guhagarara mu mwanya wawe were, kugira ngo icyifuzo cyawe nikizamuka, igisubizo kizasange n'ubundi gihagaze ahandi. Imana yacu itugire neza cyane. Kuko abenshi bari kwinuba, ariko baramaze guta pozisiyo bari bahagazemo, bari gusengera icyifuzo. Igisubizo kimanutse gisanga bamaze kuva muri wa mwanya. Igisubizo kiracyari aho ngaho kibategereje, ariko cyabuze uwari wagisabye kubera ko yamaze kuva mu mwanya. Imana tugire neza cyane. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo uhagarare mu mwanya wawe, ugume mu mwanya wawe, kugira ngo Uwiteka naje azanye igisubizo asanga ugihagaze mu mwanya wawe. Imana yacu itugire neza cyane. Hagarara mu mwanya wawe, usenga ubudasiba. Uwiteka yiteguye kukurwanira ndetse no kukurengera. Imana yacu ikugire neza cyane. Ndagira ngo wowe wumvishire ijambo urisangize bagenzi bawe, kandi nawe uri kumva izi nyigisho, kugira ngo ujye ukunda kurushaho kubona inyigisho zacu, ujye ukora subscribe kuri Musada TV, kugira ngo inyigisho zacu zize kugeraho uko bisanzwe. Imana yacu irushaho komeza kukugirira neza. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana yacu, abantu bawe bamaze kumva ijambo ryawe, abantu bawe bakeneye Mwami kuba imbere yawe, kandi nawe witeguye kubasubiza ndetse no kubagenderera, witeguye kubatabara mu ntambara z'uburyo butandukanye. Mbasize mu biganza byawe bazumva ijambo ryawe bose, kugira ngo Mwami iri jambo ryawe rizabakomeza imitima. Abafite ibyifuzo basengeye igihe kirekire bumva ko bitazasubizwa, Mwami inkomezi yawe yongere ibabemo, ibereke ko igihe kigeze cyo kugira ngo basubizwe, kugira ngo babashe gukomerera mu masezerano. Urakoze rero Yesu, fasha buri wese uzumva ijambo ryawe, kandi urushaho kumurengera ndetse no kumurwanirira. Ni mu izina rya Yesu wacu mbyambaje, amen.